nifata nk'abahungu kandi ndi umukobwa kandi mfite n'amabere. Umwana wanjye afite ikibazo cyo kudasobanuka. Warabyifuza ko aba umuhungu ko ntabwo bishoboka. Afite amazina nk'ay'abahungu nka ba Claude, Hakizimana Bosco, Daniel Didier Baptiste n'abandi. Ku myaka 19 y'ubukure ngo yiyumva ko ari umuhungu, ariko ajya mu mihango n'isoke buruko ashize iminsi 28 bari ndembajyanwa kwa muganga. Ibikwezo nyine imihango y'idasohoka ndarwara kubera idasohoka. Umenye ute ko yagiyemo kandi itasohotse kandi uri umuhungu? Nyine ndarwara mva mu nda harimo ibintu by'amazi nyine ngajya kwa muganga banira umutima ngabanyiriza. Yambaye yikwije imiterere yatambuka nk'abahungu akavuga nkabo ngo ni nako yiyumva, ariko atungurwa no kuba yarabwiwe ko afite nyababyeyi. Ngo ni mu gihe we yakuze yireba ku myanya y'ibanga ngo akibwira ko ari nako abandi bahungu bameze, binatijwe umurindi no kuba atararangije amashuri abanza cyangwa ngo aganirizwe ngo atangiye kumera amabere ngo yaje gusanga n'indi myanya ye y'ibanga idasobanutse neza. Divina Redo tumusanze mu murenge wa Kinihira wa karere ka Ruhango aho kagabanira na karere ka Karongi. Ngazagira umutuzo aruka ha ubuvuzi bwanzura niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. Mfite ikibazo cyo kudasobanuka neza hasi. Mfite n'igitsina cy'abakobwa se? Aya cyo ntabwo kigaragara. Mfite igitsina se cy'abahungu? Ariko ntabwo ari cyane. Mwankure ubuvugizi bakamvuza kubera ko birambangamiye kuba nyine na nafite icyondo cyo nyine nari umuhungu cyangwa umukobwa. Nyina avuga ko ubushobozi ari bwo bwamuziteye kumuvuza akiri muto. Amubyare mu rugo none njya ku bitaro hano mbese ari n'abaganga ati cyo icyo ari cyo none byari 2022 koranabuhanga ryari taraza, ariko aho biziye ngiye banca miliyoni 7 icyo gihe igitwe ntabwo nako nazibona akiri gatoya ndabireka bashaka nko kumuhindura ngo aba umukobwa. None njya kwa dogiteri yari dogiteri gakwavu gitwe arambwira ati umwana wawe ubundi wamwise umuhungu birebera hehe, ni umukobwa afitemo na nyababyeyi. Mbese yarataragira igihe cyo kujya mu mihango, imihango ije imihango mbese nisohoke buri kwezi ntabwo isohoka. Ibitangazamakuru TV na Radio One byamenye ko mbere y'umwaduko wa COVID-19 ibitaro bya Gitwe byohereje umwana muri CHUK kugira ngo ahabwe ubuvuzi. Ngo na n'ubu ngo bafite icyizere ko urugi ruzakingurwa CHUK ikabahamagara bakavurwa. Urabona Colonel T turi CHUK tujya dutega dusubirayo mu yango byari bihagaze byose ngo ntabwo ngo bategereje umuzungu ngo ukunda kuhigishiriza ngo nabategereje ngo kazamubaga. Ifuzo ngiye mfite kandi na mwanga ari ubuvugizi akavurwa agasobanuka mbese. Buri ku munsi wa 28 ukarembya akajya kwa muganga avuga ko ikiguzi atazi ingano yacyo cyishyurwa na leta. Uko adahabwa ubuvuzi bukemura ikibazo afite burundu mu gihe cya vuba, birumvikana ko mu bitabo byandikwamo abavuzwa na leta amafaranga mugendo yiyongera. TV na Radio One byashatse kumenya niba inzego z'ibanze zahatuye zijya zikurikirana ko ubuvuzi bwe n'ubw'abandi bavuzwa na leta bahatuye bwihutishwa, ndetse byifuje kumenya n'igihe leta izageza imufasha. Gusa umunyamabanga ashingwa bikorwa rw'umurenge wa Kinihira nk'urwego rwa hafi rumwegereye telefone twahawe na karere ka Ruhango tubwirwa ko ari yakoresha ntayifata, ndetse n'ubutumwa bugufite umwandikira mu gihe cy'iminsi 3 dutegura inkuru nta busubiza. Uyu uvuga ko atazi niba ari igitsina gabo cyangwa igitsina gore aha ubuvuzi bwanzura icyo ari cyo byamubera nk'abandi, ngo byatuma yumva yisanzuye kuko imitekerereze ye ngo imukumira kwisanzura ku rungano rwe. Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Ruhango.